Bro, noneho kariya gasiporo noneho wakigiye he? Mu Gatenga, aho uzi kwa Keriro usanga bigisha ibintu by'ibisiporo bikubiye. Urumva, ubundi wowe narakubwiye ati zana ibiceri nkwereke. Zo iki cyangwa wambaye ko mbona ari danger wa kintu? Iki kintu wagihahiye hehe, mwana? Sha, nanjye ndabona kiri kundenga, ariko si ukuntu wacyambaye wanakigondetse, kubisemo cya mugondo imbere ndi kukibona. Umva, ndagaswingingi mugenzi witi ku cyapa wo kwambara icyangwa wagira ute? Man, njyewe iki gikombe ni icyanjye. We CEO, we ntago ushobora kucintwara. Nawe Betray, ntago ushobora kuntwara igikombe. Umva iki peti, wallahi wakinwe njye mpamagaza ibintu bya danger, ibigoma. Njye reba nka kiriya kigoma bita imbwa zimoka amaze kubatamo, kugira mbanze nkunyureho gato ubanze wumve. Man, wowe ubu uri kuzana ibintu bw'ufata umusurujipe mu bantu pe. Ubundi we, man, wowe ukinjira stage, man, barahita baguteye wuzu, man. Ubundi we biriya bintu wizanishwa ngo hit z'umwanda, hit z'umwanda zibyina na Rwesa peti, ahubwo wowe ubamanukira ngo ni faraswa yanyiyongoshe aho kongera ubwenge gikurana bushe peti. Wabyumvishe? Ubu ngubu ni njye namwe stage ubundi. Urimo satani. Yumvira akadage ndagaza. Ubundi naremba nipoye, ariko muba munambona mwa bintu. Njye nsigaye mbabwira ngo simvugana n'abana, mvugana na babibi wa kintu. Mvese ahubwo mwa bintu, reka tugende tudasanga iryo rushanwa ryanatangiye bagahita badutahuza. Mwa bintu, reka tukarenge. Twikaraga. Mbona wagira ngo ntwaye umusitari se, bakwita nde musitari? Nyumvire ntadagenda agaswingingi. Ubu ngubu ntabwo ujya ureba ku mayekara, ninjye bita Bushari shaka do. Noneho ntwaye icyamamare yamaye. Cyane rwose, utwaye icyamamare. Abanyonzi nibakubona utwaye Bushari barahita bakubaha sha. None se ugiye hehe, bro? Nyumvire ino budagenda agaswingingi ngo bro. Njye ntabwo banyita bro, banyita Bushido. Ngiye hari imbere mu marushanwa ubu ngubu ngiye kwitabira agakombe ndebe ko nakegukana. N'ubundi ndabizi neza ni akanjye, nta muntu ndimo wandenga. Rero bose ko mbona ngeze ahantu mu mukuku, ubu ndahakwambutsa, wambabare ukavaho ko utanywe gukomezanya. Narebe tugende wakadagewe. Ewana, dore na papa cyangwa yahageze. Ewana, narahari. Shahorix, kuva nava ku muhanda ndagaswe ubu nagisupusupaje mu marushanwa. Nagisupusupu gisukari majyane, nanjye mba nahageze. Yes man. Ibihungu ni ibya danger. Ntabwo ari Wakira gusa. Tinya ko ano marushanwa yitabiriwe n'ibisitari bitandukanye. Ndebera nka papa cyangwa, wallahi aba yaje kudutama ibigori. Nyumvira ndagaswi gengo mbata mu bigori. Mariya Jane, ngiye Kigali. I Kigali ni wabo w'abajyama. Urimo satani, ntabwo ari gusa. Papa cyangwa ujya kuririmba mu bigori ndagaswe wari witegereje. Papa cyangwa ujya ubata mu bigori gori two tuntu baba bazana n'uduki. Nyumvira iyo ndagaswi buriya zikurayo wa. Ariko se wagisaza, ujya gusohora ibigoma nk'ibyo ngibyo, ubu uzi ko ari surujipe zizabibyina ibyo ngibyo? Jya ubijyana mu kabari. Hano ntabwo ari akabari, hano ntabwo harimba akavagara. Wige ntabwo igisupusupu rwose wadufatana ku muziki. Iyo manutse mbabwira ngo sinkivugana n'ibyana na bya nyina, njye hita nikomera bya bibi kugira ngo nabyumve biye. Izo ngizo rero, izo nge ndumva wazijyana hepfo mukaba ariwo muzicara mukaziganiriraho. Urumva atari byata cyangwa? Mwicare hasi sha, aha ntabwo ari imikino yaje ahangaha. Icara hasi mugere vana hasi. Okay, mu gihe tugitegereje abandi, mureke tubwire ba misi baze baba badususurutsa batubyinire. Bro, nibaze babe badukaraga from nyashindaga byengenge. Okay, noneho twakwakira ba misi bakaza badutamo bakanikaraga bakaninyonga. Action. Hasi wallahi ibyo minsi baba bagiye kuzana umuntu ataratamo n'imifege. Mana, ibintu ni ubufuzi izi story man izo, ariko nibizane nta. Ariko abantu mwateguye amarushanwa murasetse, ndagaswinginge na rwa rusasa rw'urusupusupu koko mwaruzanyemo, eh? Tujye tuvugisha ukuri, igisupusupu si igisukari majyane. Ava mwana, urabona iyi karuvati ukuntu ihenze? Ndagutsinda aya marushanwa. Nyumvire iyi jama, ndagaswingine ngo ni igisukari majyane, ngo iki gikombe ni icya Bushido Bushari. Man, icyo gikombe ujye ugipanga, man, ari uko kera natamanutse, man, stage. Man, igihe cyose namanutse stage, man, ujye uhita umenya ko ibintu byose byabaye. Holix imbere cyane. Basi umva ngo wakintu buriya njye hari ikintu mba nibaza: ubundi Bushara aba yagiye ku bipepa akabanza akandika, man, cyangwa ni ukuzana akavagari mu bantu azitama apfobya abantu b'ibisupusupu ibiki? Njye, man, iki gikombe ndava hano ngicyuye. Twara amabyi mu kanwa, iki gikombe byo wakinwana njyewe papa cyangwa mu bigori. Nyumvira ijuru jipe, ndagaswi, ubuse muri gupfa iki mwangutiyemo? Nyumvira amasuve, ndagaswa. Ariko PTA mba nakwamye nakowesheje kugira ngo numve imirongo yanjye izamutse, namwe mukaza mumvangira iby'igikombe ko ari icyanjye. Kanuni mufite n'iz'ikimana. Mutuze nka madage mwe, igikombe niyo cyanyu muraturabimenya. Ahubwo Bushari naze adujujurutse. Nyumvira uriya murezi, ndagaswingingi, niba ari nawe wateguye amarushanwa iri ngutiye, ngewe ngo nze ngo mbasusurutse. Ndaje mbanze nicara, amarushanwa ndabakiriramo hagati imirongo yanjye. Dore igihembo, iPhone 14 Pro, urayibona? Ku muntu uri butware irushanwa ni iyi ngiyi ari butsindire. Mu gihe mutaratangira irushanwa, reka maze nakire ba Miss babanze baze, sibyo? Kuko iPhone n'ubundi ni iyanyu, murayitsindira pe. Kamenye ibitsi ndabizi. Ba Miss mwatambuka mukaza mukiyerekana. Urimo satani, ntabwo ari gusa. Bitire, ubonye kiriya cyana, mana we? Dore kubeshya, kiriya cyana uzanye RPG Roger Property Guruniye dukarasaho amazi yatakara bitewe n'uburyo nkibonye. Ibi muramubonye, man? Ndamubonye njyewe, digidi itera isari iratera agasonga, ubu ngubu kameze nabi, man. Noceceka ikibazo cyawe ahubwo, ndagaswi simfe na beat kira wiririmbye ngo niga wo kubipede wakigira nyoko buriya, ndagaswi nanjye nahita mugiye. Ewe data we, yewe yewe yewe, dore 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 abagira amenyo, ngaho ni mwiri. Bushido, njye mbaye nyibona intambwe y'ibigega ihita ihaguruka, waraye wandagiwe, ndagaswi. Ni wowe, ni wowe wanjye, wowe ni wowe. Urimo satani, ntabwo ari gusa. Kuko nahuye n'amarushanwa menshi, ariko muhuye n'amarushanwa y'ibisazi. Reka mfe gutangiza irushanwa maze ndebe bwa mbere. Horisi, haguruka ririmba indirimbo ye ya mbere. Yo ni faraswa wanyiyongoje aho kongera ubwenge gikura nka buje, urakibaraguzwa ngo urebe narebe kwemera ubyivugira gutyo, yihitira kurusha inika sifa rufunzo watinze gusoma muze cyohezwa n'indayi gusumba uzibwira ko uzi gukina na leta. Ni akaririmbo karangiriye. Ntakubeshya, nubwo wabyinira n'igikatsi tu ubona gutahe biriya mu bigori. Naho bataninyasha, jyana ibyawe. Genda mu bigori we. Wahe hasigaye wakurikiyeho witwa ngisupusupu, haguruka. Igisupusupu n'igisukari majyane we, Mariya we, ye mama. Mariya we, Mariya we, Mariya Roza, ngiye i Kigali. Wajya amajyane, twarambeye ugenda. Izo ndirimbo muri iki gihugu ziracyabaho, caho. Uko kimeze. Izo njyana ntabwo zikibosha nkubura aha ngaha. Igikombe cyanjye ndakibuza se? Reka nigende. Tugeze aho witwa CEO, haguruka. Yo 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 yo, CEO kubita ababosi bwazikamoka nagitsina hanura amaboka, diplome nirasohoka, umuryango wigiye ntabwo usohoka, gafu turatera ntiduterwa, izo pesi zirakirigita, wariye ku mbuto zitariga. Bwira abakozi ubabwire karimbwa ku cyubarebo namwe tugira umunaneza zikugurira wimukanda gusibiza wanyubaza ibyo uba wigira. Abantu uvuze ngo kwa nyoko, ngaho komeza ujye iwanyu kwa nyoko sha. What? Wagiye ku muntu bita Papa cyangwa Elizabeth wamutaye mu bigori, Roke we wamusize mu bigori. Nese nibyo urabibona gute? Urabona ko ndi kugusemo ibintu by'imirongo. Ndashaka n'igikombe ngo mutera imanukiro iwacu mu bigori. Tugiye kuri B-Threy. Kwa gatatu. Sitori itangira mu manga, mpama yari mu kigunda, maze ibigenza umukatira nk'uje kumusura, si ubundi arahari uwo mwari ndebeye nanakiriramo imari mukundira ukwari n'umukobwa w'imiti nibo ikari mbona nk'ubufari n'ubusaratu uyu ni hatari mwamikazi abibonera kure nk'ab'isi shwi amimikasi inkwano zikuba kabira tishwi butura bwanjye nubwo arahenze ubaza aho yize hari harenze bakumva ute? Okay, nk'uko uvuze bucura bwawe musanga wa musore mu buriri, genda nkubura ngaha. Reka nze ni Bushari, haguruka nawe uze ucishe amasegonda 3. Nze mbaha akaririmbo kanjye sha. Bamwita Bushido Bushari. Ese mwa mwese bindenze ko mbana nahindutse mwebwe? Bushari, nawe kubera ibitaro byinshi biriho yahuze. Ntabwo igikombe babashije kugitsindira, ahubwo ngo bafitiye impano y'umwana w'umumetisi waturutse muri Algeria. Reka azabatemo impano yafite. Calm down. Intambwe ya mbere nateye babwira ko ugana mu manga, isuku yabuze bukeye kawunga turayirumanga, utangira kwigira ibanga ryo gushakashaka mu kabande ndetse yakize impande. Nk'umujaji waturutse i Kigali rero, narebye asanga umuntu watwaye igikombe ni mwese murabanebwe, nta mwe watwaye igikombe. Dore nkumenya itara rero birarangiye.